reka twakire ndi mu bro right here uyu mukobwa ni rwiyemezamirimo natangiye mbivuga akaba umwe mu bantu bakina movie hano cyangwa se bakina cinema uru Rwanda rwa cinema rimo ndetse akaba yitwa Keza Keza rero mwiza karibu cyane urakoze cyane sko narivize ngo abantu baba basaza bo mu mihango y'ubukwe bo mu gusaba Ariko ntibajya bakanyita birambabaza ugasanga isa akagumana nyine tukuzi muri movie nka Keza Keza rero utugavuga ngo uri wasanga nyine tumuzi nka Keza nko twaje tumenye ibihangange ariko tutazi neza ko ariko yitwa mu ni ni jena Keza Solange cyangwa se Keza Teriski on social media Teriski Teriski kavuye hehere Oh, Teriski, Nisin, and Niskun, and Twanaga, high school. Now we go to ariko ni kwa kwenda usanga ukoze ikintu wenda nikimenyekane ko yakwari ibindi burimo bizwi cyane nanyivuga ko ubu ngubu nibwo navuga ko ninjiye neza mu rwego rwa sinema nyarwanda kubera ko nibwo noneho mbona ko byabyara umusaruro kandi no kubikora nshima uburyo abanyarwanda banyakiriye muri sinema nyarwanda nibwo rero nabyinjiyemo muri uyu mwaka nyuma ya lockdown ariko muri aka kanya sinema niyo mpaye umwanya munini kubera ko urumva dushutinga kuva mu gitondo kugera nijoro amasaha yagenwe na leta ariko niyo afata umwanya munini gusa nibyo nakoraga ntabwo nabihagaritse ndi umu business woman ndafite ibintu ncuruza nkodesha amamodoka ubwoko bwa rava nibyo ngibyo ni ikibazo cyiza abantu bose batajya bakunda kubazaho ariko kuntu nagiye barambonye we na Rwasa Denis hari filime bari gutegura yitwa Pilato ntabwo bayikozeho kubera ko Rwasa yatuvuyemo ariko barankastinze ntabwo habayeho casting yo kuvuga yenda gutya tugiye sinzi uburyo bambonyemo baravuga Keza dukeneye kuzakina iyi role iki bamereze script ndayibika ndayisoma gutyo and then nyuma nibwo rero rwasaje kutuvamo biba ngombwa ko iyo film itaje gukinwa rero badaho yaje gufatira icyemezo cyo kuvuga ko ngiye noneho gutangira nkore filme
nusi kivi cya Rwasa nibwo rero nk'abantu bari bafitanye projet na mbere twakomezanyije ku gitekerezo twe twaragize imbere wenda mbere yuko tunagenda kure cyane kuri carrière yawe ya cinema ariko njyewe bimwe mu bintu nibaza n'abakunzi bawe benshi nibaza ukuntu wahuye na Badrama Badrama muzi muri investment za muzika tourism n'ibindi byinshi cyane Badrama mwahuye gute kugira ngo uhure na Badrama bwa mbere kabisa avuga ati yego se gundi keze ibi bintu ko yanabikora neza mwahuye gute bwa munsi wa mbere kabisa umunsi wa mbere ndakeka yari akiri muri tourism yari atari yaza muri bino byintu bya showbiz gusa yenda yari afite uburyo aziranyemo n'abantu b'abahanzi cyangwa n'abandi gusa umunsi wa mbere duhura n'ubundi yari ari kumwe na Safi so yari asanzwe ari inshuti n'abantu bo muri twahuye rero umunsi wa mbere ari kumwe na Safi kandi Safi nari mbere nari mu video vixen so rero byari hafi ko twabasha kubonana yenda bitewe na projet tuba turi gutegura runaka nuko niyo nshuro ya mbere nahuyeho na Badi Badi murahuye nakibuka nk'ijambo yakuganirije bwa mbere nago ndi umuntu ukunda kuvuga cyane cyangwa miti nisanzura mu bantu tutaziranye yose kubera iki ucecetse nyine be free cyane ko we ntari mumenyereye ariko yenda basafi nari mbamenyereye ndumva nago yambwiye ibintu byinshi kuko bari benshi n'aba Weasel n'aba Radio Kigali ndumva bari mu Rwanda ntabwo twabashije kuba twavugana ibintu byinshi kabisa ibi bintu cyane bizirikana ko najya kwigendera radio yari inaha kabisa ikibazo kindi muri sinema cyangwa se kariyeri yawe ya sinema ubundi biriya bintu mukina nkunda kubireba nabwiye ngo akato tukutumye nakare ziriya character traits hari igihe njya ndeba n'utu video I mean udu behind the scene ntabwo bikugora cyangwa ni ibintu wisanzuramo nyine uvuga ngo buriya nibwo buzima ntacyo bintwaye cyangwa ubikina nk'uko ari movie nyine ari byo bakubwiye ngo ugomba gukina iyo ukina kuri uba wumva bimeze bite ntabwo bigoye kubera ko ngiye nkunda no kubivuga inshuro nyinshi ubuzima n'ubundi twe tubamo nuko nta kamera iba ituriho ngo uvuge okay iyi ni filime izasohoka ariko ubuzima tubamo njyewe mbona n'ubundi ari filime kuko ubuzima mbamo ejo ushobora gusanga undi muntu runaka yabukenye ubuzima wowe ubamo ejo ushobora gusanga aribwo twakinnye so rero ntabwo binkaga cyangwa se mvuge ngo ibintu biragoye kuko already ko nzi ko n'ubuzima abantu tubamo ari filime ntabwo bingora ubwo bareditinze mu buzima bwawe njyewe bareditinze bya hatari nta nubwo njyari gushatsa n'ubundi urumva rero ahubwo keza njyewe nari mfite amatsiko y'ukuntu ujya mu ndirimbo bwa mbere ikintu cya video vixen indirimbo ya mbere wagiye muracyari niyihe anyway nawe nzi ikigermani nimba nabivuga neza ariko yitwa shribdish something like that shribdish ni indirimbo ya babu ni babu na kana bita babu kaka meti gutya na urban boys niyo wagiye wenda reka twigire ku kintu cya video vixen ubundi kugeza ubu video vixen mu Rwanda hari ukuntu abanyarwanda tutarabyiyumvamo ibi bintu hari umuntu unabikunda ariko bamubwira ati no video urayijyamo akumva koko ibyo bintu n'uburaya ni ibintu bigayitse wowe nka Keza ubu ni iki wabwira wa mwana ushaka kujya muri video y'umuhanzi nyarwanda cyangwa se unabikunda icya mbere navuga burya iyo ukunda ikintu uba ugomba kugiharanira ntawe uzaza ngo akigukorere cyangwa se ngo bigende gute wowe iyo ukunda ikintu giharanire kujya ukigereho ntiwicare ngo mve ko kizaza ngo kizane abandi rero bavuga ko ari uburaya baba bafite yenda sinzi imyumvire bo baba bafite ariko yenda nabo najya no kuba breminga gusa nta buraya burya uburaya buba mu muntu buraya buba mu muntu ntabwo uburaya buba ngo wakoze iki andi kigiye gushora mu buraya no kubera ko hari n'abantu usanga ubu se nta bantu bamansura
kandi ejo ugende ugasanga yabonye umugabo bamwambitse impeta bazanye inkwano wabo abasuzi barakundwa kandi buri munsi ajya hariya yambaye ubusa kora iki rero uburaya buba mu muntu muri we ntabwo buba mu kintu yagiyemo ntabwo ni imyumvire iri hasi cyane ahubwo bahindura imyumvire iyo myumvire iraza guhinduka gute ahangandi ntabwo ndibuze kujya ku rugero cyangwa se kubumvana tujye ku ruhande rw'ababyeyi umubyeyi ashobora kukubwira ati umwana wanjye njye naramureze ariko najya hari ahantu ndabizi neza ko nta buraya yifitemo cyangwa se ntazahinduka ariko igihe wa mwana yageze hariya akaba afite impungenge ko ashobora guhura n'abandi nyine bifitemo ubwo buraya ntawamenya nizihe wamara impungenge umubyeyi gute ari ukujya gukina mu buvi ari ukujya muri izo video mumara impungenge umubyeyi ufite umwana ukora n'umusaza ariko akavuga ati oya okay wa mubyeyi wakurikiranye BTN TV abana bagenda muri secondaire bakajya muri interna ese uwo mwana abantu bose ahura nabo urabazi hari abantu twagiye twumva cyangwa se n'ibigo runaka atari ngombwa kuvuga abana batoroka ibigo bivuge ngo ntago abantu bose baba bari mu kigo muri interna baba bafungiranye yes ariko siko bose babitonda kandi ufata umwana wawe ukizera ikigo ukamujyana muri interna ese kuki wumva ko nimba abantu agiyemo aribo bazamuhindura wabanje nawe ukamuhindura kuri umubyeyi we mbere ko abo bantu bamuhindura so rero na mushyigikira abana banyu niba ubona atangiye gutana mu nzira itari nziza nabyo bibaho ariko ugomba kumugarura kumuba hafi umwana ayoba cyangwa akajya muri ibyo bintu byose kubera yuko ntabwo wamubaye hafi nk'umubyeyi umubwire se iki kintu urakibona gute iki kintu habamo izi ngaruka ubimugiremo inama rero nakujya inama ahubwo we bafine umwana wawe ube close nawe ba best friend we mbere y'undi muntu uwo ari we wese umenye ibiri kumugora umenye ibyo ari gucamo ya niyo nama njye nagira ababyeyi ni byiza cyane nibyo kwishimira ubu kugeza ubu keza tukiri muri sinema gatoya nyuma y'uko nahuguye n'ababyeyi ababyeyi baba bari hariya akumva ko niba umwana yabaye video vixen byacitse ko ibintu bitazongera gusubira ubu kugeza ubu indirimbo umaze kujyamo uracyazibuka uzi umubare cyangwa se filime ziriya episodes ba drama short movies umaze gukina urazibuka umubare nabanze gutekereza ntabwo umubare wibuka neza kuko ntabwo kiba ari ikintu kimwe ariko ni ibintu biba birenze imibare itatu gusa biba byamaze kujya mu bwinshi indirimbo nazo ni nyinshi zirenze eshatu n'indirimbo zirenze eshatu ariko iheruka ni kanisa niyo nabashije kugaragaramo ya demen cyane ko n'ubundi dusanzwe dukorana no muri filime n'ibintu bya hafi ni ibintu byiza cyane ubu kugeza ubu mudusepisode igiye no kugira atari abaringi gusa n'abakinnyi ba filime ese ntabwo uri bubibona ubu kugeza ubu ngubu ukeza tutagiye kure ufite filime nyinshi umaze gukinamo nyine zirenze eshatu ubu kugeza ubu episode wakunze ukavuga uti akorera iyi ngiyi nawe ukavuga uti iyi ngiyi wenda banambwiye bataba ariyo wenda nyina no mu ijuru nayikinira nyine imana ikayibona na filime naba narakunze ni filime y'inshingano z'urugo kubera ko impamvu nayikunze niyo abantu bakiriye neza ababyeyi abakobwa abapapa nabonye nyine ko bayakiriye neza uko yari mu nyigisho indi yaba ari lockdown kuko ukomeza mbona abantu basaba indi episode ubu kugeza ubu lockdown abantu baracyayikunze nayo baba bibaza nyina bigeze ngo mwongere mubahinde cyane barayibaza cyane imwe mu nshingano z'urugo ariko mbere y'uko tujya ku nshingano z'urugo cyangwa reka tubanze tukarangiza tugomba no gukorera ibiceri mu kanya gatoya kabisa tujya gukorera ibiceri mu munota umwe gusa ariko se keza kuki wakunze inshingano z'urugo kurusha izindi zose
mpamvu nakunze inshingano z'urugo nuko haba umuntu wamaze kubaka icyo kintu yakisangamo haba nuteganya kubaka agomba kumenya izo nyigisho ku buryo niyubaka azamenya kwihanganira ibi cyangwa se bizagenda gutya so impamvu nakunze ko buri muntu wese yisangamo nicyo cyatumye ikunda amenya inyigisho y'abantu bakuru Jao tumaze kwamamaza ibindi bintu byo kwirinda COVID-19 cyangwa se coronavirus ni byiza cyane katwikomereze muri the play keza kugeza ubu ngubu imigabo n'imigambi keza tumutegereze mu kubarwiyemeza mirimo cyangwa uje gukora none nawe mu vizawe dore ko dusigaye tubona abantu benshi bashaka none kuba basi ajya muri kamuvi yabona tumukunza gatavuga okay no what dawe atako nanje keza mukore subscribe wanje ubu ngiye kujya mbahereza ibyanyu ni igitekerezo cyiza nanasanganywe MD na team dukorana barabizi ushobora gukora ikintu ariko ejo kikaba kiri kugutegura kuba nawe wakora ibindi byawe ya rero ntabwo byaba ari agatangaza ejo cyaje mu ndi mwe ndagikuba cyaki ubona bad drama nta kibazo zagira Nacyo yagira kubera ko bakeza vuye muri game kandi nyine tumukunda. Nago nago byabisobanuye ko mvuyemo. Yego waje ukina hose. Yes, naye nyina hose nkeneye nubundi nk'umukinnyi nagenda nkakina kandi nange nkabasha kuba nakora ibyanjye. Nuko nubundi namfite izindi business yanjye ku ruhande nkora and then kandi nkaza nkakina no muri movie. Ugukina muri filme ya bad drama ubona byarakongereye iki kuri carrière yawe ya cinema nkuko atubwiye ko yagiye mu 2018 ariko uyu munsi keza akaba ari mu bantu navuga ko ari aba actress cyangwa abakinnyi beza ba filme abakinnyi kazi ba filme nyarwanda ubona byaragufashije iki nkawe nka keza ntabwo ndi buvuge ko byamfashije gusa muri carrière ya cinema byamfashije kwagura n'izina ryanjye hari aho ryari riri ariko hari naho ryavuye riragera kandi bikikomeza nanabashimira mwebwe mubasha kunkurikira no gukunda ibintu nkora cyangwa dukora rero ntabwo byanzamuriye izina ahantu hose ntabwo gusa ari muri sinema no mu bindi bikorwa byanjye njye ahantu umuntu akambwira keza ukina filime iki yenda taraherutse kumbwira ati keza umusohoka mu ndirimbo runaka byanzamuriye izina muri rusange ubona kujya mu ndirimbo cyangwa kuba warabaye video vixen nta kintu byica kuri carrière yawe ya sinema nta kintu byica kubera ko byose ni ibintu bihura ijambo ku bakunzi rero kuko ndabona kabisa ni n'igihe nanjye nta kindi kibazo nari mfite rwose keza ijambo ku bakunzi bawe bagukunda ndetse n'abakunzi ba BTM TV by'umwihariko The Play ndabashimira cyane kuko urukundo mukomeza kungaragariza n'uburyo mukunda filime za bad drama short movie ndabashimiye and mushimira we Prince na Jacobin mwakoze kuntumira mukaba mukama uyu mwanya wo kuba navugana n'abakunzi banjye nakoze cyane muri rusange nshimira BTN TV Alright, alright. Reka dushimire abantu bose twabanye kuva ku isaha isa 10:00 ngaha tukaba tugeze nyine igihe cyo kubabwira ngo bye bye reka mubwire ngo ni mwanya ni by'agaciro umwanya wa mwaduhaye kubana namwe ndetse tubabwire ko turi kumwe Jacob yatubabwira ko turi kumwe kandi ikindi tugomba kubabwira abantu bose babaciye hano kugira ngo bajye gushaka ibihangano byabo urebe ubuhanga bwabo cyangwa se amakosa yabo mubandikire amakoment mubwire ibyo bahindura ubundi twebwe nakagaruka ku munsi wo kuwa kane shimiye 13 Mwari Mwari, God bless you my brother DJ Colombe, nice to meet you again bro. Turi kumwe nawe ku munsi wa kuwa kane. Mwibutse ko DJ Colombe ejo arahari mu munsi abaricurange kabisa reka tubonane rero nshimire buri wese twabanye ni iby'agaciro blaze up